Nizere ko muri amahoro mukirinzwe n'Uwiteka Imana. Ku gice cya mbere part 1 y'ubushize twe twaganiriye ku bintu bibiri. Nabwiye ko mfite ideas 100 ideas 100 za video wakora kuri YouTube mu gihe ushaka gukora business ya YouTube. Mfite ama idea arenga 1000 ariko twabanje guhera ku ijana za mbere. Mu ijana ushize tuhavuze 20 zirimo ibice bibiri wice gifite 10 igice kimwe cyavuga ku bijyanye no gusiga amarangi. Hano ufite impano yo gusiga amarangi, gushushanya, hari ibishushanyo bisigishwa amarangi. Icyo cyari igice kimwe kirimo uduce 10. Abatararebye part 1 mugereho muyirebe, ndashyira description, muri description harimo link, murebe link ya part 1 murebe ko byari byifashe. Twe twavuze ko mu bantu bafite impano yo gusiga amarangi cyangwa se painting hamwe n'ibijyanye n'ubuvuzi bwo mu mutwe, ibijyanye no gufasha abantu ubuvuzi bwo mu mutwe. Izo zari idea zavamo video 20 ushobora gukora kuri YouTube bitewe na niche yawe cyangwa se bitewe n'impano ufite. Kuba ufite impano kuba wagira abantu inama, twavuze idea zavamo video 10 no kubijyanye no kuri painting. So uyu munsi rero tugiye kongera none tugaruka ku tundi duce turimo ku bindi bice none birimo utundi duce, buri gace kagiye gafite utunzi 10. Idea imwe irimo udupati 10 ishobora kuvamo video 10 zitandukanye bitewe n'icyo ushaka gukora, bitewe nawe nyine na nisho ushaka gukoraho. Iyo bita business idea, ubu niyo tumaze mimise YouTube business idea, niyo topic yacu turi kwigana ubu ngubu kugeza turangije idea zirenga 1000 ushobora gukoramo kuri YouTube nka video ideas. So iya gatatu rero ni ubucuruzi n'ubufatanye. Ushize nawe babwiye ku bijyanye n'ubucuruzi n'ubufatanye. Rero mu bucuruzi n'ubufatanye harimo uduce 10 ushobora gukora video zigiye zitandukanye. Agace ka 20 mbere twaye 20 tugiye guhera kuri 21. Kwerekana urugendo rwawe rwo gutangira ubucuruzi. So hari abantu benshi cyane hano hanze bashaka gukora business ariko bavuga ati twabuze aho duhera, ntago bafite urugero, nta gishoro, naza aho ari buhere, nta makuru afite ku bijyanye na business. Ariko buriya umuntu ufite ahageze ashobora kukubwira urugendo yakoze kugira agera ahageze, ukaba wakoramo igitekerezo kizima cyaho nawe wahera. Dore ko abantu benshi cyane hano hanze bageze kuri byinshi mu bijyanye n'ubucuruzi, usanga barahereye kuri zero, barahereye hasi bakazamuka kugera aho bageze. So rero uramutse ushaka gutangira business yo kuri YouTube, gukora amavideo, ushobora gukora ku gitekerezo cyo kwerekana urugendo rwawe mu bucuruzi ko rwatangiye nuko byifasha aho wahereye naho ugeze. Iyo video yikoze abantu bayikunda bayikurikira kuko nabo bakeneye, abakiri hasi yawe bakeneye kugera ku rundi rwego rutandukanye n'urwo bariho. Agace ka kabiri ariko ka 22, kuganira ku bitekerezo by'ubucuruzi bw'abatangizi. Abatangizi burya ntabwo ibitekerezo byabo bishobora kungana n'ibyo abantu bamaze igihe muri business, n'abantu bamaze igihe mu mwuga bafite experience. So rero iyo utangiriye ukerekana ati abantu batangira bakunze kugira ibitekerezo n'ibi bimeze gutya na gutya, so bibaca intege n'ibi bashobora kubitsinda nk'ubu buryo kugira bakomeze, ugakora video ivuga ku bintu nk'ibyo ngibyo. Abantu benshi cyane bazayikurikirana kubera yuko bakeneye kumenya aho bahera kugira ngo babashe kuba bakora business nyine bagira aho bigeze. Rero abantu batangira hari ibitekerezo baba bafite runaka, bakeneye umuntu ubaganiriza akabikomeza, bibarimo bitari sawa akageza kubibakuramo. Rero ikoze video nk'iyo ngiyo ni benshi cyane baba bayitegereje, bifuza kuba bacuruza ariko badafite aho bahera. 23, kuganira ku bibazo bihura n'abashoramari. Hari ibibazo bikunze guhura, abashoramari bakunze guhura nabyo. So ibyo bibazo rero iyo uri umuntu wumva ufite business idea mu mutwe, ufite experience muri business kandi ushaka gukora YouTube channel ukaba wakoreraho business, so ushobora gukora video zo kujya werekana challenge cyangwa se imbogamizi abashoramari bakunze guhura nayo mu ma business atandukanye. Iyo werekanye ibyo bintu abashoramari bataranahura nazo, nabo baba babyiteguye n'abahuye nabyo, ukanabereka nuko bashobora kuba babikemura bitewe na experience ufite mu ibyo bintu. 24, kujyana ibiganiro n'abashoramari babifitemo uburambe. Birumvikana
iyo abantu bafite experience mu kazi muramutse mukoranye ikiganiro mu video muganira, bifasha abantu benshi cyane bataragera kure kuba babona ibitekerezo by'abantu bafite aho bageze muri kariyeri. Iyo uri mu bucuruzi wabutangiye, sasa ukeneye umuntu ufite ibitekerezo biri powerful than you kugira ngo bibashe kugutera courage, bibashe gutuma ukora nawe cyane, ubone ibitekerezo bindi byubaka ibyo ufite. Rero uramutse ukoze video ivuga ko ibyo bitekerezo ukajya gusura abantu bageze kure bafite experience muri business, abantu bari gutangira bazakenera ibyo bitekerezo by'abo bantu, bazakenera kumva abantu bari muri business bayimenyera, bafitemo uburambe, impumeko yabo batekereza ati bafite business, bakeneye kumva ibitekerezo by'abo bantu. So rero utangiye gukora business ye kuri YouTube, ukagenda ukajya mu bucuruzi, ukajya gufata abantu bafite experience mu bucuruzi ukabakoresha ikiganiro ukacyaplodinga, hari benshi cyane bazaza bakurikira icyo kiganiro kugira ngo babashe kuba bagira business nabo aho bayivana, aho bayigeza bakuye amasomo muri bantu bandi bagezeyo bageze kure. 25 gusesengura ibyerekezo by'ubucuruzi biriho. Ubucuruzi burya bugira aho babwerekeza bufite. Umuntu ashobora gukora ati ngiye ngamije iki n'iki mu bucuruzi, ngamije gukora ubucuruzi hano mu gihugu, nkajya ngemura mu masoko atandukanye hano mu Rwanda, undi ugasanga afite ibitekerezo byo kuba nagemura hanze y'igihugu. Hari business urimo iri kujyana ku cyerekezo. Kora video zivuga ko ibyo biganiro bijyanye na business orientation, aho business yerekeza, business irava hirajya he, igamije iki, target. Uganire ku ibyo bintu ku buryo umuntu ajya muri business nawe yabitekerejeho neza, azi ngo ngiye gukora iyi business ngamije iki n'iki kandi birashoboka. So 26 gutanga inama ku buryo bwo guteza imbere ubucuruzi buto. Abacuruzi bato buriya nyine ni byandi biracyafite ahantu bihuriye. Uramutse ukoze video irimo yerekana uburyo ki uri guha inama abantu bari muri business ko bakiri bato, bakiri startup, ba small business, ukaba wabaha idea yo ukabaganiza, ukabiha inama y'uko bagomba gukora progressing yabo. So ibyo bintu byafasha cyane kuba kuri abo bantu. So rero iyo ukoze video nk'iyo, hari benshi hano hanze bakeneye kumva ibintu nk'ibyo ngibyo, bakeneye kuba babona ibitekerezo bivuye muri iyo video yawe wakoze ibagira inama. Twagiye kuri 27 kuganira ku mahirwe y'ubucuruzi bwo kuri internet. So abantu benshi cyane nk'iyi minsi bari gukora ubucuruzi buri online marketing, online business. So rero abantu bakeneye nanone video ibigisha inabakangurira, ibashishikariza kuba batangira, abataratangira kuba bakora business iri online, ugashyira ibicuruzwa bya online, umuntu akaba yagura igicuruzwa ari mu gihugu kindi, ibicuruzwa bikaba byava mu Rwanda bikamusanga, akaba ari nk'imusanze uri i Kigali, akaba yatumiza ikintu yacyodaringa ukakimushyira i Musanze, cyangwa se ari Musanze uri i Kigali, uguze ikintu kiri i Musanze bakikoherereje i Kigali. Business iri online, umuntu akaba yagura ikintu online kikamugeraho, cyaba kiri solid cyangwa se ari na serivisi zitangirwa online. Abantu bakeneye umuntu ubahugura muri business zikorwa kuri internet, nabo bakaba batangira gukoresha murandasi mu bijyanye na business. Ntabwo business ari ukukora gutya ngo uhuye n'umuntu ucuruza amakara, araje aguze umufuka w'amakara, agiye aguze umufuka w'umucyo. No kuri internet birashoboka, ndetse na cyane abatarabijyamo mutangire mukora ubucuruzi kuri internet. So rero abantu mushaka gukora business yo kuri YouTube, iki ni igitekerezo cyiza cyo gutangira kwigisha abantu gukora ubucuruzi online. 28 kuganira ku ngaruka z'ikoranabuhanga ku bucuruzi. Ubucuruzi bubamo ingaruka nyinshi. Habamo abasikama, habamo za spam. Udacunze neza bashobora kukurya amafaranga. Ushobora kuguze ngo uguze igicuruzwa, tuvugura umukiriya gusa igicuruzwa ntago kikugezeho, nyine bagusikaminze, ntago uwo muntu wagucurujeho ari umucuruzi. Ureba abantu mushaka gukora business ijyanye na YouTube, ukeneye guha abantu video ibereka uburyo bashobora kumenya
ko isoko bagiye guhahira koko ryizeye bashobora kwishyura ibicuruzwa byabo bikazabageraho. Icyo ni igitekerezo cyiza cyane cyo kuba watangira business ya YouTube ugakora kuri iyo video ivuga ko ibyo bintu, ugakora izindi zose zigiye zitandukanye. Niyo ngiri muri imwe muzo ushobora gukora. 29 gutanga ibikoresho by'abifuza gutangira ubucuruzi. Ni ukuvuga ngo ukeneye guha abantu amakuru. Wowe ushaka gukora business yo kuri YouTube, urumva ni waha abantu ibikoresho, ariko nanone ushobora kubaha amakuru aho bari bukura ibyo bikoresho byo gutangira business yabo. Urugero, umuntu ashobora kuba azi aho ashobora kurangurira cyangwa atanahazi. Niba atahazi ushobora gukora video ibereka ati aha naho ushobora kuhakura ibicuruzwa gutya na gutya. Wenda se bya technology bikunze gusangwa aha naha. Hari imodoka zibitwara zibikura ahantu hamwe zibijyana ahandi, zishyurwa ukabaha amakuru ku buryo umuntu nimba afite igishoro ashobora kuvuga ati nabonye video ivuga kuri business kuri ibi n'ibi, icyo ngiye gukora ngiye gushora amafaranga yanjye, ngiye kuva ahangaha ngende ndabona company ni yo gukodesha imodoka intwara ibintu, ndajya aha mbirangure mbishye imodoka mbizana imigezi wanjye. Gutanga amakuru, ukakora iyo business yo gutanga amakuru muri video ya ku buryo umuntu ashobora kwibona ari ahantu hatandukanye, akaba yabona amakuru y'ahandi hantu hatandukanye n'ahari, akaba yaza kuhakura ibicuruzwa. Icyo gihe nawe ubutanze support. Abantu benshi hano hanze bakeneye amakuru abafasha koroshya akazi mu byo barimo barakora. 30 gutegura amahugurwa y'ubucuruzi kuri murandasi. Uvuga ngo nimba wakoze video iki uri gutegura nyine ayo ni amahugurwa uri kugenda utanga ajyanye na business. Kora video itanga amahugurwa kuri business nyine. Umuntu akeneye yumvisha ibya business, yabonye hakura amakuru, abonye byose, akeneye no kumenya business ni iki, what's a business, akamenya akagira amakuru akura kuri business, akamenya ngiye gutangira business ariko mfiteho n'ibitekerezo bya business. Iyo bimeze ukuntu uko ushobora guhomba, ushobora kunguka, ushobora kwiga isoko gutya, ugakora video ivuga ko ibyo bintu. Ni benshi hano hanze bakeneye video ivuga kuri business. What a business. Business. Tugiye kandi gace rero, ubwo twe turangije mu uduce 10 turi mu icyo gice kijyanye na business. Cyari cya gatatu, ubucuruzi n'ubufatanye. Kwigisha abantu ubucuruzi ariko ukanabereka uko bafata, ukanabafasha nyine ubufatanye. Kane, kubyara umusaruro no gucunga igihe. Urumva hano tugeze, tugiye kuno twigaga ibya business n'icyo ko tugiye kura noneho uburyo ushobora kwigisha abantu kubyaza umusaruro ibyo bakora no gucunga igihe. Ibintu byose murabizi ni igihe. Time is management, time is everything, time is a time, after time it is not time. 31 gutanga inama z'uburyo wakongera umusaruro. Yes, urugero uri umuhinzi, ukeneye kumenya aho bari bugurira ifumbire, ukeneye umuntu ukubwira yuko ibihingwa byawe ari guhinga bizakenera ifumbire, kandi ikaba ari ifumbire y'imborera hamwe n'imvaruganda bivanze kugira ngo ubashe kubona umusaruro ku rwego runaka. Ukeneye rero umuntu uguha ibyo bitekerezo. Ibyo ubikora muri video. Uwo muntu wowe ukora video wereka abantu bashaka gukora business y'ubuhinzi ibyo bintu bakeneye kubona, ubereka ati umurimo ungana uku n'uku. Muri video wawe byerekana ati umurimo ungana uku n'uku, ushobora kuwuteramo ibintu ibigori bya hybride, wenda ni hegitari imwe, ushobora guteramo ibigori bya hybride ugashyiramo imvaruganda ingana uku, ugashyiramo imborera ingana uku, ukuhira mu gihe kingana iki, mu gihe kingana igihe iki, bizaba bimaze kwera. Umukorere iyo analyse yose yibone kandi y'amakuru yizewe ku buryo azakora ubuhinzi bwagakuramo umusaruro. Hari abantu benshi bakeneye kumva iyo video, bashaka kujya mu buhinzi n'abandi baburimo bakeneye izo nama. Kora video ivuga ko ibyo bintu uzabona abakiriya. 31 kuganira ku buryo bwo gucunga igihe neza. I told you that everything is a time in this world. Ni isi turimo, buri kintu cyose ni igihe. Igihe ni igihe. Niwica igihe uzaba ukoze amakosa akomeye. Rero wowe ushaka gukora umushinga wo gutangira gucuruza, gutangira business ya YouTube, ukeneye kwigisha abantu gukoresha igihe. Kora video wigisha abantu gukoresha igihe neza, ubereke iyo wishe igihe ingaruka zimbi zizamo
kuko kwica igihe akenshi biza 99 bifite negative impact. Kora video rero yerekana ibyo bintu, abantu bazakugana, uzabona abakiriya. So tukiri aho ngaho, ndabibutsa gukanda subscribe, like, comment, munakoreshe abantu bandi nabo babashe kubona iyi video. Nimba ubona ko iyi video igufitiye umumaro kandi ubona ko ifite inyungu kuri wowe no kuri society yawe n'abandi batandukanye, kora subscribe, like, comment, nakoresha no ku bandi ibageraho babona ibitekerezo byabo bashobora gukoraho batangira umushinga wa YouTube channel. YouTube channel iragabura cyane mu minsi, ifite amafaranga menshi cyane, ifite amafaranga menshi. 33 gusesengura imikorere y'uburyo bwo kongera umusaruro. Gusesengura imikorere y'uburyo bwo kongera umusaruro. Wa musaruro twabonye ko wakora video y'ukuntu umuntu ashobora kongera umusaruro, wamurangiye ifumbire, ariko ukeneye noneho gukora video y'ubwo busesenguzi ku buryo umuntu abyumva biridiye. Ukeneye gutangira gukora video rero, icyo ni igitekerezo cyiza cyo gukora video bivuga ko ibyo bintu, kugira ngo umuntu abashe kubyumva neza, akore business azi ngo what am I doing, I know everything I'm doing this time. So 34 kwerekana uburyo bwo gukoresha neza umunsi wawe. Birahura nanone n'ubundi na time. Biba byiza ufite time table ukuntu ukoramo ibintu bya umunsi wawe, ufite uko upanze azi ngo isaha ndabandi gukora iki ndabandi gukora iki. Rero umuntu hano hanze ibyo bintu utajya ubyitaho, wowe ushaka gutangira YouTube channel, business ya YouTube channel, ukeneye gutangira ukora video yereka umuntu time management cyangwa ku managing igihe, kugira time table y'umunsi, akaba azi ngo uyu munsi ndabyuka saa 12 za mu gitondo, njuke ntunganye ibintu, nkarabe, ntunganye ise nimba afite umuryango nawo gukurikirana ibyo, aba afite ibintu bipanze, schedule y'umunsi wose ibe ihari yanditse, ku buryo niyo yahindukamo akantu gato. Ukeneye rero gukora video yigisha abantu ibyo bintu, kuko benshi hano hanze barabikeneye. Benshi bakunze kwica ibintu bitewe no kutagira time table, schedule y'umunsi y'ukuntu umunsi uragenda, umuntu akabyuka ameze gutyo gusa, ibije agakora ibyo, ibitaje nuko umunsi wakira akaryama cyangwa se yanagiye mu kazi agakora. Biraho nyine ibintu ntago byigize bipanga. Ukeneye gukora video yigisha abantu kugira umunsi wo gupanga umunsi wawe, kanababwira inyungu ziri mu gupanga umunsi wabo ukagenda neza kurushaho. 35 kwerekana uburyo bwo gukoresha Pomodoro techniques cyangwa se promotion techniques. Ushobora gutangira business, abantu benshi batangira business kuko atazi ikintu bita promotion cyangwa se promoting ibikorwa byawe ukora. Ushobora gukora rero video, ushobora kuba ufite umushinga utangira gukora YouTube, ugatangira gutekereza cyo gukora video yigisha abantu uko ba promote, technique zo gupromotinga ibikorwa bakoze, byo bitaze kugarukira ngo nyine bamenye ngo tugira what we are selling and how to sell it and where, when, why and who, audience, customers, abantu ugiye gucuruzaho ibyo bicuruzwa byawe. Ukeneye kumenya uko bizabageraho, mu buhe buryo, byari bizabageraho, bazabikenera nyine ryari, byabigeze ngo bamenye ko bihari mbifite. Techniques, promotion techniques. Ukeneye kwigisha abantu izo technique. Nimba ugiye gutangira business ya YouTube channel, kandi ukaba ufite inosiyo kuri business, kuri promotion techniques, tangira kuri video, tangira kuri idea, iraza kuguha abakiriya benshi, kuko abantu benshi cyane bakeneye kumenya what's popping in Kigali. Bakeneye kuba bafite amakuru yuzuye kandi yizewe ku bijyanye na business, kugira bakore business yabo bari free. Twagiye 37 kuganira kwamara ko gucunga neza igihe kugeza ku ntsinzi. Turacyari kuri ya time. Ubundi ibintu byose I told you is time. Ikintu cyose ni igihe. Time management ibikenewe. So rero ukeneye, nimba ugiye gukora business ya YouTube channel, ukeneye guhera kuri video ifite igitekerezo kivuga giti ese nda managinga time yanjye ute, when I'm going to start my business. Must kwiza kuri business. Ubwo urumva wowe ugiye gutangira YouTube channel, ni business ugiye gutangira, ariko uyitangire nawe uri umujyanama abandi nanone bari muri business, bashaka gutangira business, bayirimo bafite aho bashaka kuva no bashaka kugira. Rero ukeneye guhera kuri video ivuga ati ese ndamanaginga temu yanjye ute kuva nanjye business kugeza igihe business yanjye izamara kuba successful. Ukeneye gukora video ivuga kuri ibyo bintu. So numara kuyikora iyi video ufite abakiriya benshi cyane bayitegereje, kuko hari abantu benshi cyane hano hanze
atangira business agahita aterereye akagira ngo business bizikora. Akeneye umuntu umwereka time management, ukuntu azamanaginga time yiwe muri business, akiha time akagira hayivana paka igeze ku ntsinzi. Ukeneye gukora video nk'iyo nimba ugiye gutangira business yo gukora YouTube channel. 38 kugirana ibiganiro n'abahanga mu kongera umusaruro. Hari abantu b'abahanga mu kongera umusaruro, babyize, bafite experience, babikoze, bafite imyaka nk'ingahe bamaze bakora ako kazi ko kongera umusaruro, inyunganira buhinzi n'inyunganira mirire, ibyo byose. So rero ukeneye kuganiriza abo bantu nimba ugiye gutangira business ya YouTube channel kandi ukaba ushaka kugira inama aba startup cyangwa abantu bari muri business zisanzwe bari z'ubucuruzi n'ubuhinzi n'ibindi byose. Iyo category barimo bashakira ba bantu nanone bafite uburambe mu kongera umusaruro, baganiza uko nabo ikiganiro kugira kizagere kuri abantu bashaka gutangira business zitandukanye, yaba ku buhinzi n'ibindi bitandukanye. Ubwo ku buhinzi shaka abantu bazi ibintu by'inyongera musaruro, baba expert, ubaganirize baguhe amayide maze ubashe kuba wayageza kure, uyageze ku bandi bantu bashaka gutangira business batabashe kugera kuri abo bantu. 39 gutegura amarushanwa yo guhangana no gukora byinshi. So made in Rwanda murazi expo, murahaze kuri expo ground aho hakunze kubera expo, ari n'amarushanwa aba yabayeho yo kumurika ibintu byakuriye mu Rwanda, made in Rwanda cyangwa se ubucuruzi muri rusange. N'ubundi hazamo n'abanyamahanga bazanye byabo gucuruza, ni competition iri kuba hagati hari, ariko nanone ijyanye n'ubucuruzi kandi igamije ikintu cyiza. Rero tegura ayo marushanwa yo guhangana no gukora byinshi. Iyo hari ayo marushanwa wateguye ukayerekana, hari undi muntu, there is some people out there udafite amakuru kuri buze gukurikirana video yawe akaba yabona ya competition yabayeho gukora byinshi, bikaba byamotivate nanjye I have to do something just to be there next time, ku buryo umuntu azaba encourage akaba yavuga ati ngomba gukora neza ngakora byinshi kugira ngo ubutanangira competition nzayijyemo y'ubucuruzi. Encouraging. Tegura video utegura ubucuruzi bwa competition, ukore kuri iyo video uyiwe spreading out there kuri internet, kuri YouTube. Abakiriya bo barahari bayitegereje kandi bari tayari gutangira business binyuze kuri wowe. Gutanga ibikoresho byakongera umusaruro, that is true. Gutanga ibikoresho byakongera umusaruro, byakifashishwa mu kongera umusaruro. Ibikoresho bitandukanye ku bantu bakora urugero ubuhinzi, nakunze kuvuga cyane ku buhinzi kuko ibintu byose dukora dukenera kurya. By the way, nta kintu wakora utariye, nta kintu. Niyo mpamvu nakunze gutanga urugero ku buhinzi, nuko nzi ko izindi business zose z'ubucuruzi zishobora kugenda neza iyo ubuhinzi idahagaze neza. Iramutse ihagaze neza niho n'izindi zikora, nibwo urya ukagira ubuzima bwiza, ukabona gutekereza kuba wagira ikindi kintu ukora, ugatekereza iryo terambere. Ibyo bikoresho by'ikoranabuhanga byose ntabwo wajya gukora amatelefone ushonje, ntibibaho. Ntajya gukora amatelefone ushonje, ntibibaho. Ukeneye fast kurya. Niyo mpamvu nakunze kwibanda ku buhinzi. Na hano turi kureba noneho gutanga ibikoresho byifashishwa mu kongera umusaruro. Uramutse rwose ubifite ukaba wabikoresha ufasha ku bahinzi, ugakora izo video uri kubikoresha byerekana uko bikora, uko bigira ite, ukabishyira hanze, ufite abakiriya bategereje ibyo bikoresho. Ako kari agatip ka 40 muri business video YouTube video ideas 100 twe dufite za mbere tumaze kubonamo 40. Part 1 yarasohotse, yari part 2. Next time tuzagaruka tureba izindi part kugera tugeze ku 100, kugeza tugeze ku 1000 zinarenga n'ibihumbi 2 tuzabigeraho, baka abantu babyumvishe neza bagahinduka bagatangira gukora business ya YouTube n'izindi zisanzwe mu buzima bwa buri munsi, kugira ngo tubashe kurwanya ubukene no kurwanya ubunebwe no kudakora. So mukomeze mugire ibihe byiza. Ndakwibutsa gukanda subscribe, like, share, comment yawe irakenewe. Duhure muri comment section umbwira uko wabyumvishe ibibazo izi business idea 40, uze utubwira uko wabyumvishe. Sawa, thanks. Na utaha tuzongere duhure. Yari Desire.